Jijisho iraza gutangira kuri wa gatanu ku isaha isa 11 Kepler ihabwa ikaze baraza kuba bacacya n'ikipe ya Rwanda 11 y'umutoza Eri Mutabazi ndetse na reg y'abagabo n'ikipe ya polisi navuga ko nayo nama ekipe yiyubatse yo ukurikiye abakunzi cyangwa se nababa muri volleyball abatoza abandi bantu bayirebera hafi bakubwira ko buri saison ubona ko volleyball hari kintu yazamutseho kuko niba ama ekipe wenda yarajyaje kuba yagumana bamwe mu bakinnyi yarafite bakomeye akaza no kongeramo andi maraso genda yiyubaka bigaragaza ko uyu mwaka bizaba ari ibindi bindi wenda nibikorwa remezo uko bigenda byiyongera ari nako guhangana bizaba kuzaba kumeze kuko baraza gukina muri petit stade ndabona hano wampaye anatali avuga kuri gahunda ya sport muri Kepler yani ku munsi wejo twasuye ishuri rya Kepler ikindi kuri muri Kepler kipe yabo ya basketball nayo mwaka ushize yakinye sezon yabo ya mbere muri championnat ya basketball ku munsi wejo babonye umufatanya bikorwa uzajya wishyura byibuze miliyoni 10 z'amadolari kuri scholarship y'abakinnyi b'ibihumbi 10 by'amadolari ya ibihumbi 10 by'amadolari sorry uzajya wishyura kuri scholarship z'aba bakinnyi b'ikipe ya Kepler ya basketball y'abakobwa ariko by'umwe ariko twari twarasuye na niki kigo ubundi sport muri Kepler hagaze gute ese natari ko tumubona ku kibuga uyu CEO wa Kepler aho si wuyikunda wenda kwa kuni tubona nko mu bindi bigo bahindura umuyobozi cyangwa se muturere hakaza udakunda sport bikajya yakubwiye kuri gahunda ya sport muri Kepler ubona ko ari ishuri naryo muri no minsi rimo rirafasha ko cyane kuri no mikino yintoki yaba volleyball na basketball umva ko bazanye n'ikipe rero y'abagore ka tumwumve gato uno muyobozi w'iri shuri rya Kepler vision yacu kugira ngo tufashe abana b'abanyarwanda kwiga sport so sport ni pathway ni nzira yo gufasha abana b'abanyarwanda kwiga nuko dufite izindi muri Kepler so icyo tureba cyane ni ese dufite twagiye mu gihugu twabonye abakinnyi beza bashaka kwiga bifuza kwiga batabonye amahirwe yo kwiga cya mbere cya kabiri ese twabahaye ibikoresho n'ibisabwa byose kugira ngo babigereho icyo cya kabiri kandi ese twabashe kuzana sustainability guhora uko amafaranga kugira ngo aya makipe akine kuko kazi kanjye so kuri vision iyo turayifite kandi izakomeza no mu masport mu yandi masport ariko byatweretse ko dufite ubushobozi bwo gutsinda niba dushyizemo amafaranga investment yacu ishobora kubyaramo intsinzi ariko amafaranga si cyo cyonyine no gutekereza binini kuvuga gushyira ibikorwa remezo ese bizi tuzabasha kwishyura investment twakoze mu bikorwa remezo gute niyo mpamvu dukoresha ibibuga ikindi ni umuyobozi rero wa Kepler urumva ko bafite gahunda irambuye mu by'ukuri kuri imikino so ubwo urumva rero niyo ekipe nshya bazanye ije muri championnat volleyball gusa nabonye amakipe menshi yariyubatse ya makipe menshi yari yubatse muri volleyball by'umwihariko nkuko warubigarutseho yaba nkabaza kuba batangira nk'ukuri uyu munsi ku ma ekipe ya reg ndetse na police twanabonye na police ku munsi weje yayerekana abakinnyi yaguze n'abandi bashya biyongeyemo ngo felicitation kuri mugenzi wacu Rabin cyane jo twamwaye cyeze cyane kongeraho Sandrine usanzwe ari n'umusifuzi muri football y'abagabo wagizwe fitness coach w'ikipe ya bakobwa ba police ba volleyball ndetse n'abakinnyi baguze nabo babatangaje ku munsi wejo yaba hari mwitwa Kuyita uyu nguyu akaba yaravuye mu gihugu cya Algeria muri championnat muri Algeria ishimwe Patrick uyu nguyu nawe yararangije arangije amasuri police cyafite wa munya Brazil muri secondaire yego bazanyemo nundi after force arege niyo yabazanya ahugundi Bega yazanye undi wakinaga ngo muri Albania ndatekereza ni metari Romania. Romania. Yeah. Ugo waje gucurika umupira. Ugo waje gucurika mikasi nyarugenge. Ntabwo ubu hari Remera bazaba bakina kenshi muri Gasaba ariko dana kimisagara bahakinira hose. Ubwo rero ni randevuza kuri uyu munsi niyo mikino ibiriza kubifungura champion. Ni ekipe ubona yibatseze kurusha indi uyu mwaka. Sidika kuko byaba bigoye. Mu bagabo bose baribatse. Biragoye. Ubwo baje kwaka igikombe APR. Byaba bigoye. Yabonye rege yaguze benshi sindi ko aba yaguze barayibaka cyane ariko umusaruro ukabura abantu muri rege nabaje babireba babireho uyu mwaka rege yabo mu challenge
kuko abanyacyaro nkuko bakunda kubita bo baragaruka kuza guhatana. Ese gisagara none uyu mwaka iraza nabonye nayo yari yubatse cyane kuko muri weekend batangaje abakinnyi babo bazakoresha muri uyu mwaka w'imikino igisagara ko byose urumva n'ukuza gusa icyo nzi cyo nuko abakunzi ba volleyball kiza none banabonye niyo petit stade irahari n'ibindi bikorwa. So imikino yose ni muri petit stade imwe n'imwe kugeza ubu ya nk'izi hari muri weekend zose ni muri petit stade dik cyo bamenya sport yagarutse Remera aho araryohewe wowe Desira waryohewe cyane ibintu byo kujyana za kimisagara za masaka bya masaka bya Nyamirambo. So gahunda rero kuri wa gatanu imeze ite kuri wa gatanu imikino ihari cyangwa se iza kuba ibimburira iyindi ni umukino uza guhuza ikipe ya Rwanda Revenue Authority ndetse n'ikipe ya Kepler Women Volleyball Club ku isaha y'isa 11 muri Petit Stade. Kamache keza cyane kikaze kabisa kuri Kepler nuko bakobwa nyine yo guhenda bakinye mu yandi ma ekipe atari bashya bose ariko ubona ko na kamache keza ko kureba hanyuma ku isaha y'isa moya ekipe ya Reg ndetse n'ikipe ya Police nabo bacakirane muri Petit Stade yego Rege Police yego niyo mikino za gufungura umwaka w'imikino wa volleyball kwinjira ni gute ni 5,000 byonyine niyo tikyanyuma niyo tiki ni 5,000 ubugejo nabwo kandi saa 11 bizaba ari bicika gisagara na Rege sasa gisagara na Kepler sorry bazakinira he nabo ni Petit Stade ubwo bonye ubwo ni Rege yahanga bazakinira Kigali yego Hanyuma ejo nabwo muri Petit Stade ubwo ni East Africa University ndetse na IPR Singoma Kepler na Gisagara niho narimaze kubabwira kugunyera urumva nibo East Africa zaba yakinye mu mbere ya saa sita Kepler izaza saa 11 yakira ikipe ya Gisagara akaba rero ari ngizo rendezvous zihari ubwo mu gihe mu bagore bo ku munsi wejo ekipe ya Wisdom akaba indi ekipe nayo yiyongereyemo izakira ekipe ya Ruhango saa sita nayo ni imikino izabera muri Petit Stade hanyuma East Africa University bakine ni ekipe ya Police Women Volleyball Club ku isaha y'isa 8 abakunzi ba volleyball navuga ko Desire hari cyo kureba muri no champion ngiye nakunze uburyo ama ekipe yiyubatse ubona ko bashyizemo imbaraga ku mpande zose mu bagabo no mu bagore cyane ubona ko hari umfite uyu munsi umukinnyi wa volleyball ashobora kuba yakina volleyball ikamutunga ya ntari gushoma nta gushoboya su gushoma nakina agire nicyakuramo kuko nyine iyo numvishije ama contrat basinya avuga ati bravo ko barakubwira ngo niba haje indi kipe ifite ubushobozi abakinnyi n'abagaciro kabo karazamuka kuko ikipe irashaka abakinnyi beza kugira ngo ishoremo ize guhatana nijya kubakura muri babandi rero cyangwa se muri aya makipe bari basanzwe barimo agaciro k'umukinnyi karazamuka cyane. So ndabona rero ngo kuri gahunda nuko ngo kwa gatanu ngo kubakunze ba volleyball aba sportif muri rusange ndabona n'ibindi bintu bihari muri weekend kuri wa gatanu sari ndi mikino ihari muri weekend kuri wa gatanu nayo abantu twagorobereza rero kuri Petit Stade abantu bakajya kwirebera amaso. Abantu batangirira weekend rwose kuko hari imikino myiza. Hari no match. Hari match. Kepler na Rwanda Revenue. Rwanda Revenue. Hanyuma ekipe ya Rege na Police Samoya. Ntanubwo ari amasaha y'ijoro cyane. Cyane. Ni amasaha yo kureba pe umuntu bakareba zino match 5,000 hariya kuri Petit Stade i Remera. Yavuguruwe nayo nshya ari nouveau model. Nayo ni nouveau model abantu bakareba rero ku bakunzi ba volleyball. Ndibaza rero ari umwanya wo kuba mwa areba. Kubakunzi ba modoka nabo weekend Desire bararyoherwa i weekend kubakunzi b'imodoka rari yaje ikabari Rwanda Mountain Gorilla Rally 2024 nkunda rari mukanya gato ya hano i Remera no hafi ya convention hagiye bagiye kwigaragaza bagiye kuba bigaragaza kubakunzi ba modoka simavasanga basoje kuri gahunda cyatayampaye ni ryarira hagiye mu itariki zinga 18 18 kuva saa sita uzatangiye pre-event press conference oya saa 8 mvanganiro saa 8 hano kuri KCC niho baza gutangira uyu munsi wa mbere w'iyi Mountain Gorilla Rally ya 2024 ubwo urumva baba bazenguruka muri biriya bice nabonye na polisi itubwira ko ari imihanda imwe n'imwe kuri convention ihariye mvanganiruka cyane amamodoka hariya kabisa harimo rero ibyiciro bibiri harimo ibyiciro bibiri hari arwanira amanota ya championnat d'Afrique African Rally Championship harimo kabuhariwe Karan Patel ndetse n'uwitwa Kane Toyosif n'abanyakenya batwaye Skoda Fabia L5
score ngiyi abari kuri YouTube yavuye ikuyo muvandimwe modoka yabo yitwa Skoda Fabia R5 amafaranga ziba zigura itwaye Karan Patel arakatari mu mwana ira cross ryariya kuri convention ukabona amapina ari mu kirere Karan Patel iyi niyo modoka ye CD uzabaze nk'amafaranga igura mukanya gatwe rero samunane ngo abari muri ibyo bice bagiye kuba bibonera kabisa iyi ni marke ye Skobia iyo modoka atwaye azende Skoda Fabia R5 akaza no witwa Ranjati Singh Garsha ndetse na Siraj Icyambade batwaye Mitsubishi Lance Evo niyo nayo barayitwa niyo barimo abanyarwanda bahari ninde hari David Giancarlo nk'ibisanzwe na Isheja Sandrine Giancarlo Isheja Sandrine nawo baraba batwaye Mitsubishi Lance Evo 10 Sandrine nabonyemo Gakwaya Jean-Claude na Mugabo Jean-Claude baraba twaye Subaru Impreza Kanangire Christian na Tuyishime Regis baraba twaye Impreza N12 nabonyemo Adolphe Nshimiyimana ndetse na Pendo Anita Pendo nawaragarutse nawarimo batwaye ihera Pendo batwaye Subaru Impreza hakaza Queen Karimpinya na Olivier Ngabo mungarurire batwaye nabo Subaru Impreza ndetse na Brian Murengezi na Jamira niwe mugore batwaye nabo impreza namwe mu banyarwanda rero ubwo mukanya muri ibi bice by'Iremera baza kuba bigaragaza kuri uyu munsi wa mbere ubundi weekend abantu berekeze mu Bugesera nemba hariya nemba ubundi rijya gutumukira cyumuke hariya ku cyumweru basoze iyi mu Rwanda Mountain Gorilla 2024 itanga n'amanota rero kuri Championnat d'Afrique ku bakunzi ba mamodoka Desire urumva rendez-vous wayumvishije urumva ko tumaze kugira abadamu batatu Yego nyuma ya Karimpinya rumaze igihe ndumva Yego Sandrine nawe ugarimo Yego na Anita Pendo ndumva nyango bakinyambira ari yihuye Karimpinya nawe bari arimo Yego ba Anita nyango yambira bakinye ni yihuye Eh kabisa wena na Sandrine ndumva ni byiza kubona bagore bashobora kwidezire ku guhitamo kubatirika tujye muri no sport automobile ko ni imwe muri sport ubona yuko na ba pilote kazende bari kuri liste cyatamaze ariko naba ko pilote undi se kugira ngo umuntu ave mu mupilote ntabanza ku mukopilote ndatekereza agatinyuka ariko ndabona Karimpinya ariko oya Karimpinya wari yatwara kazende Karimpinya Adolphe aya nita no mukopilote Karimpinya we ni pilote waratwara Deje Sandrine ni copilote ari kumwe na David Giancarlo kabisa batwaye Mitsubishi Lance Evo 10 ubwo mukanya rero gatoya hano iremera abakunzi b'amamodoka imodoka zihinda zikubita zi hariya bazigira gute bazumvisha bazigira gute genda bakata kabisa kabisa ubona yuko abari ikintu kiza cyane imodoka hariya bazizibura neza kugira ngo baze kuba bagira so bakunze b'amamodoka rero nuko nguko rero igahunda imeze ya weekend ndabizi hari abakunzi benshi buno mukino bakora deplacement muri weekend nkuko nguko weekend bakajya mu karere ka Bugesera bakajya kwihera amaso nanjye ubwo gahunda ya weekend ndayibonye tukajya kwirebera uko ino gahunda izaba imeze hariya mu karere ka Bugesera kuri no modoka yes ngo Anita Pendo yes na Anita Pendo umunyamakuru Anita Pendo niwe rero ari kugusa abanyamakuru urumva turayoboye muri rari tufisemo abantu bangahe muri rari kabisa ko ni sawa cyane tuzashakize imodoka Desire turebe umuntu udufinisi imodoka tuzajya nazi tubitangire bitayari kuba copilote cyangwa pilote ahubwo uri teye kuba pilote CD nta muba ngiye nyibonye nayitwara sevre Desire tayari wapi na copilote sinamubanza ntakicaramo sinakicaramo nigeze kubona experience umuntu umwe bamushyizemo umunyamakuru yavuyemo yari yicaye yabaye copilote ngo arimo arakora inkuru yavuyemo amujyana kwa muganga isukari yari yazamuye nago nakicaramo umuntu akataga ikorosi muri RL 200 nago nakicaramo yego avuga ati nuko nguko mamumeze yego
mukicara mugatangaza mutazi biberamo ariko birigwa birigwa n'umukino nk'iyindi so rero ku bakunzi ba modoka ni mukanya gato ya saa 8 hano convention ho rero ino mikino iza kuba ibera tsidike buri drive ni papa Aish Kevin umusaza urambye muri uyu mukino inde bari ya banyuma hari umu papa wa mugari nkunda kubona bagaruka bavuga ko ari papa wa Aish Kevin ukina ya liste se na hedidia byashoboka ahubwo undi naje kubonamo harimo umwuzukuru wa mze Nyerere umwuzukuru we ari hano abanyakenya ni benshi abanyakenya ni benshi n'abagandi we yatubwiraga ninde Jacques Hakizimana atwaye Peugeot 205 ni papa wa Aish Kevin arakoze cyane harimo umwuzukuru wa mze Nyerere yitwa Nyerere Prince Charles ari kumwe n'umunyarwanda witwa Rutabingwa Fernand uyerazwe cyane batwaye nabo Mitsubishi Lance Evo 10 n'umwuzukuru wa mze Nyerere n'ikipe batwaye yitwa Nyerere Racing niyo ariko urumva ko ari kumwe n'umunyarwanda bafite lisansi ya Tanzania gendera kuri lisansi ya Tanzania birumvikana n'umwuzukuru wa mze Nyerere babaye umuyobozi w'igihugu cya Tanzania arimo rero ubwo araza guhaguruka ari uwa 7 ubwo abaza kureba ino rushanwa hangwa wa mukanya ubwo araza guhaguruka ari uwa 7 Patera araza guhaguruka ari uwa 2 kuko uyu nguyu niwe wa mbere hano mu ba mbere ku mugabane wa Afurika azimodoka Patera azimodoka cyane so ndibyo ngibyo rero umuntu yabagarutseho cyane hano ku hano mu Rwanda ndibaza nta ibindi champion yabo guriza gukomeza june ya gatatu mu mupira w'amaguru yego umupira w'amaguru baraza kumeza june ya gatatu muri iyi weekend APR FC imaze kubona amanota 2 mu mikino ibiri heruka ni giye cyo gutsinda ni byo guhanga amaso kuko baraza kwakira ikipe ya Bugesera kuri stade Kamena kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'9 ngirangira cyarimo iriya reba uko bikorwa mu cyambere kuko nyuma yo kunganya na AS Kigali yongiye kunganya ni Nyemera nayo ni ikipe ifite experience mu cyiciro cyambere ntago biraba bibikurapere kuri sezo yabo ya mbere ngo nukuza kureba se imbere ya Bugesera yaba ariho bagiye kubonera amanota 3 yabo ya mbere ntibyo kuzaguhanga amaso indi mikino yose yo iri ku munsi wo ku cyumweru ubwo twabonye ko ekipe ya Rayon Sports niyo itaratakaza kuko imaze kwitwara neza mu mikino ibiri ku cyumweru bazakira ikipe y'indahangarwa mu nzovu ku isaha y'9 mu gihe polisi zakira Fatima imasaka hanyuma AS Kigali ku cyumweru ku isaha y'9 muri Kigali Pele Stadium bazakira ikipe ya Mutunda Sasita? Eko kwa hari match zakenda kuri Pele Stadium. Cyane, mu gihe kuri Tapirush Forever bazakira ikipe ya Kamunyi, hanyuma kumumena ikipe y'Inyemera yakire Muhazi Women Football Club. Niyo mikino iri ku munsi wo cyumweru. Kuri wa gatandatu ho no mukino umwe APR zakiramo Bugesera. APR zakiramo Bugesera akoze cyane Yvonne ndabona Rujugira ambwira ngo aragusuhuza. Rujugira? Haro aya hari umwihorere hari umwenda ndimo. Yes, sinzi binambwiye ngo zakugurira ngo ubasha. Yaragura sinzi imyaka ishize. Na Greta kibaha kweri. Oya bwa rwa ni mara kwanikira kandi prime bayibonye. Eh, sawa. Urumva kuri mu bihe byiza. Kanegereze. Gakomeze ndebe ko haragasona hano. Urumva Rujugira rero. Ibi ngibi Yvonne yarabirenze Rujugira ibyo wanyandikiye ngo Yvonne. Ibigiye twabishakaga ntago yayigaragaje. Ibintu ngukunda. Oya ubu ngubona. Nanze kubivuga. Byihorere ndabizi. Sportland hari ya mu mugi Nyarugenge niyo rero ukeneye ibikoresho byose bya sport byose ibikoresho byose kuva desireba nko kuva ku rukweto cyangwa ku isogisi kuva ku isogisi na kola kugeza isogisi rya sport apa ne isogisi rya sport ya pari ryo kugendana rya sport kugera ebana ku ngofero iyo hageze ni ubona kuri muri magazine ya sport kuko nta kintu cya sport kidahari nacyo pe Sportland kandi bona bipanze neza bya gisirimu bino byiza original hariya mu mugi Nyarugenge abantu menshi bino minsi kabisa ikintu twa sport baragihagurukiye ariko sport ikora gute ikora wambaye gute Sportland umwaka wambaye ukoresha bya sport umwaka dukina n'ababandi ikituma imyenda ya sport ari ikintu gikomeye ngo batubonye ikintu twambaye bacha bavuga ati turatsinzwe tutarakina oya bahita bagariko aho twahahiye he muri Sportland cyane nkagaragara ndabeshe vuga ati yego ngo sinza ariko
Sizaga publicité nigeze kumva kera ngo mon président ngo numukije bwiraga umuyobozi wa ekipe kwatsinzwe tukibabona atuku ah ndibutse kabisa murakibuka yego basohotse muri vestiaire dutsindwa tukibabona tukibona ukuntu bambaye iminyamba umukinya bwira president ati godio mwatsi kompeka ko tiyo bari bambaye we yabo president yibutse kabisa bakibabona match ayisanga mega training bari bambaye ndo byabaye kuri kukabari kandi njoro nababandi rero ba nimugoroba twarasohotse mu mamodoka batsindwa bati bakitubona kubayisa bavuga ati ye nuko bambaye Sportland rero ariko Didier ka bavugira kandi uwaraje hano returu nina buzakinira plato nta returu yaje amanga umuyobozi arayihakanye nayo nta byararangiye umuyobozi yayihakanye byararangiye nago mukiri ku rwego na abantu bakina batangana nago kina nawo mutangana byararangiye cyara nta na returu Sportland rero 0 7 8 3 7 2 0 niyo nimero yo muri Sportland muvandimwe shema yanyerereje shema no mupaparazi Shema Innocent. Shema Innocent. Ako amwe tuyatubitandukanya. Hano kuri platara amazina amwe namwe tuyatuvuga tutandukanya. Shema nituvuga Shema tuvuge kongera Shema Innocent photograph. Cyango uzonje wonya. Ukushobora kuvuga Shema baragira ngo ni Shema boss. Uranaga numu boss. Ni nka Désiré boss. Désiré natunga imana. Ubu kuvuga wagicumbi. Nituvuga Désiré boss. Wagicumbi twongera wo boss. Ya yanyereje akandwe yafashe Jean Furuse arimo aragira. Oya. Kuri Sportland. Arimo aritegura neza. Arimo arigisha. Mwari arimo arigisha. Ese wamukuye he? Ati namukuye ari kumwe na boss wa Sportland. Reba arimo umuntu buryo umuntu aba arimo arigisha. Umutera amasomo. Hari amasomo. Amasomo abari menshi cyane. Kajya nubona ujya mwenda yambaye. Eh. Nuwihe kipe? Ni yambaye Young Africa. Young Africa. Izakinejo. Eh. Yararimo arigisha. Azaba ari muri stade. Yararimo arigisha. Ahangaha mu masomo ubugende yakuze. Yararimo arigisha Omar. Yako amubwiye ati nawe yinjire muri Yanga. Ayima arigisha. Ano bari byinshi. Ano umuntu abayigisha. Ano Omar ngira tega matwi. Ayica yari kwiga. Ashe mahoga kuye ati naramaguyeho. Naramubuguye harimo arigisha. Yarema bayisamu. Zone uko gukora Sportland hari ya mu mugi Inyarugenge President d'honneur wa Plateau President d'honneur wa Plateau Mango Foji nayo ni internet iyoboye so mu gihugu cya Tanzania birashyushye aho rero ku munsi wejo hari Kariakoo